Leya yiyemeje kuva mu icumbi ryo kwa Tanazi. Yerekeje he se mama? Hagati aho duheruka Pascal yaraje Mukobwa Jana inyuma y'urugi. Mukobwa Jana yabyifashemo ate? Ni urunana. Pascal warayamfungiranye yakoze rwose, yatumye ndara mu buriri bwiza, ndara mu munyenga ku buryo ntigeze nanicura. Ewe biragaragara rwose ko wasinziriye nk'agahinja, akaba ari nayo mpamvu waryamiriye. Ahubwo se Rangwe, kubona Pascal amereye nabi, ubundi wanditse nkihamira aha rwose. Uti? Nkihamira hano. Ego mana yanjye, uzi ko numeye Mukobwa Jana, ugasiga umugabo wawe n'abana ugahama hano mwaga ukamisha. None se ko Pascal yazankuraho iyo kotsa wa mubyeyi we, uragira ngo ngirente? Ariko rero uko biri kose wowe n'umugabo wawe mukwiye gukemura ibibazo rwose mufitanye, urumva mukirinda guhora mushwana, mugafatanya kurera bariya bana. Nubwo Pascal yakuraje inyuma y'urugi ugira ngo urishyeshya. Niko Mukobwa Jana. Karame. Kabiri kangahe umujyanama w'ubuzima aza hano nkumva arimo kukwigisha, akubwira uko ugomba kwitwara nk'umugore utwite koko, harimo no kwirinda izo nzoga. Uriya si byo ko yabigize indirimbo. Uretse na Nonsiyata kandi n'umukazana wanjye muganga Devota ntasiba kukwinginga ngo wite ku buzima bwawe kuko ureke ubusinzi, wite ku isuku, urye indyo yuzuye, wirinde ibisindisha. Ntahora bikwigisha, simpora mbyumva. Ngaho rero mukecuru Rangwe Idana wahindutse umujyanama w'ubuzima. Wiseka Mukobwa Jana, kuko ibi ngibi nkubwira ndabikubwira mbabaye. Urumva ubusinzi, intonganya, kugenda mugatahira igihe mushakiye mwasinze wowe n'umugabo wawe, ubwo kuko murabona bizabageza he? Ejo ntibyabatwaye umwana wanyu. Ceceka ceceka Rangwe Ida we. Umumararungu wanjye ndaramurota nkicura mfite agahinda. Hanyuma se ukagira agahinda ukabikoraho iki? Nkagatura icupa Rangwe. Ngaho niyumvira nawe koko. Mukobwa Jana rero isubireho, nako we na Pascal mwisubireho, kuko ayo makimbirane yanyu muhoramo ntabwo azabagiraho ingaruka mwenyine, azigira no ku bana banyu natwe abaturanyi banyu. Uranyumva Mukobwa Jana? Kucecekaza. Mbega umukobwa uberewe kandi usa neza we, wagira ngo si ku kazi ugiye nukuri ahubwo ugiye mu birori. Mbega Leya. Murakoze sori. Kuzindutse cyane se ni amahoro? Ndazindutse kugira ngo Chris atansiga sori. Ndashaka ko ngeza ku ishuri. Nuko nuko. Ntitwari tunaherukanye rwose ngo umbwire aho bigeze. Ubu nta mwanya mfite wo kuganira kuri ibyo rero. Icyo nashakaga ni ukukumenyesha umwanzuro nafashe. Umwanzuro urebana n'iki se na Chris? No kwimuka muri weekend, kuko maze igihe mbabwira ikibazo cyanjye nkabona ntacyo mugikoraho. Ikibazo cyawe twagifatiye umwanzuro. Uriya musarane wujuje ibyangombwa nyine turawuguharira. Ndashaka akanya nkizeho igihuru kigana kuri uriya nyine wa kera. Urumva? Noneho uwo wa kera niwe twe tuzajya dukoresha. Mwafashe umwanzuro wo gukoresha uriya musarane udasakaye, udatinze neza, udakingwa, umaze igihe unyagirwa ibiti byaraboze sori. Oya, ni ukuwifashisha nyine mu gihe tuzaba tugishakisha ubushobozi bwo kuwubaka neza. Ni akazi kanyu, muri abantu bakuru ubwo mwafashe uwo mwanzuro mwabitekereje neza. Naho ubundi se Leya kuri inshuti yanjye urumva nakwitesha? Reka reka. Uko biri kose ariko umugabo wawe yitwaye nabi mu kibazo cyanjye sori. Uzi ko yambwiraga nabi nkubwira agakobwa ke cyangwa umuntu waje gusembera mu rugo rwe. Tanazi se? Oya sori, agomba kunyubaha, akamenya ko ahantu habera ubuntu mbishyura. Ikindi buriya yirengagiza ni uko mu minsi mike nzaba ndi nyirabuja. Kandi koko? None nimara kurongorwa na Titire urumva ntazaba muyobora mu kigo nderabuzima? Ntabwo nabihakanye Leya. Gusa hari akantu nashakaga kukwisabira. Kameze gate se sori? Nyine hari igihe mbona abashyitsi kandi biyubashye badakwiye no kumenya yuko nyine dukoresha uriya musarane usa kuriya utanasakaye wagira ngo ni ku gasozi. Icyo gihe rero nibaza ko rwose mbese ujya umfasha untize umusarane wawe baba ariho bajya, nibamara kugenda rwose nzajya nza mpite nkukorera isuku. Urumva? Kandi rwose ndumva uzaba umfashije ikibazo Leya, sibyo? Ariko se wa mugore wagiye kwa muganga koko? Ndeka Kareme, ndajya kwa muganga se ubu ngubu nzi ndwaye iki? None se umuntu usigaye unukirwa n'ibintu byose, ukabyukuruka, ukirirwa, ukirirwa n'isereri, urumva uri mu buzima? Ndeka rero. Mbese nkureke rwose mbe nigendeye. Genda rwose. Mwaramutse. Mwaramutse wesha niko ye gafotozi ni wowe. Gafoto tuzaniye amafoto yacu se yazane nirebere rwose. Muretse gato. None se ntayo tuzaniye gafoto? Albumu yanyu ndayifite rwose muri aka gakapu. Ariko hari icyo mugomba kubanza gukora kugira ngo nyibahe kandi Karemera arakizi. Ni iki Karemera? Ndakizi rwose ariko nyine duha amafoto tunayarebe. Karemera. Maze iminsi nguhamagara hakwandikiye ubutumwa bugufi gusaba kunyishyura amafaranga wansigayemo ukanyihorera. Sinanze kukwishyura pe. Ntiyanze rwose. Nuko hari utubazo rwose tumwe na tumwe ndimo gukemura ariko wadusigira ayo mafoto nka nyuma y'icyumweru kimwe ukazagaruka nka kwishyura. Rwose duha amafoto yacu ni ukuri. Dufite amatsiko menshi gafoto. Umugabo wanjye arashakisha amafaranga azayaguza. Mutekereza ko nta bwenge ngira ariko. Niko murumva nasinze ku buryo natinyuka nkaba albumu y'amafoto yanyu mutuje ibyo twumvikanye. Ko wagira ngo ururimo wenyine se Pascal? Niba ari mukobwa Jana ushaka rwose yahoze hano nuko ntaza ahanyarukiye. Ese? Narinje kubibutsa gahunda yo kujya ku kigo nderabuzima rero. Ngewe Pascal se? Wowe Pascal na mukobwa Jana. Uribuka ko atwita impanga. Bakanamubwira kunywa ibinini bikubiyemo amavitamine n'imyunyungugu kugira ngo abana bakure neza mu nda. Ibyo se abaganga ntibabimubwiye nyine? Ntiyabyishoboza wenyine rero, ugomba kumuba hafi ukamufasha kubona iyo ndyo yuzuye kandi ihagije. Urumva neza? Se kutikiriza kugira ngo umubiri we ubone intungamubiri ukeneye bizamurinda kubyara abana bagwingiye. Ibyo se kubimbwiye genda twite Nosiya? Ni inshingano zawe nk'umugabo ufite umugore utwite Pascal gushaka iyo ndyo yuzuye igizwe n'ibyubaka umubiri dusanga mu binyamisogwe bitandukanye nk'ibishyimbo, soya, amashaza, ibinyampeke nk'ibigori, amasaka, ibikomoka ku matungo rero ni nk'inyama, amagi, amata, indagara n'ibindi. Ko numva usekase kandi nkikubwira Pascal ukamushakira ibitera imbaraga dusanga mu binyamafufu bitandukanye nk'ibijumba se, imyumbati, ibirayi n'ibindi. N'ibirindi indwara biboneka mu mboga z'ubwoko bwose n'imbuto. Ikindi kinzanye aha ngaha rero ni ukubabwira kwitegura kubyara kandi mukibuka ko mwitegura abana babiri. Komeza uvuge rwose ndakumva. Uruhare rw'umugabo rurakenewe mu kubungabunga ubuzima bw'umugore utwite n'ubw'umwana atwite. Niyo mpamvu mugomba gukomeza kubahiriza gahunda mwahawe yo gusubira kwipimisha bakabahera hamwe inama. Ndakubwiye ngo nta na kimwe numvise kuko ntibindeba. Wivuga ngo ntibikureba Pascal, kandi nakubwiye ngo umugabo agomba kugira uruhare runini mu buzima bw'umugore. Ndemera ko mukobwa Jana ari umugore wanjye, urumva? Ariko abana twite si abanjye. Izo nama zose rero byaba byiza ugiye kuzigira umugabo wamuteye inda. Ariko uwo munwa waba wuhambye umuzimu wishwe n'ibisazi Pascal. Ese burya ibyo navugaga byose wabyumvise wahuritse mukobwa Jana? Ndakubajije nti nk'ubwo witotomba guzi ko nta muntu ukumva. Urashakuje ngo urashaka umusarani ukoresha wenyine turawuguha. None ngo turaguteza umwanda, uragira ngo bigende bite koko? Uko nakora isuku kose mugikoresha uriya musarani urangaye kuriya, kuwitumamo ni nko kwituma ku gasozi rwose. Muri make uravuze ngo twituma ku gasozi? Aho mwatangiye kukoresha se ntimwabonye ko amasazi yahise atangira kukwira hose? Ariko umenya ushaka kureka akazi k'ubwarimu ukayobora umurenge wa Nyarurembo. Kubera iki se? None se umwarimu agenzura imisarani ashaka iki? Nta buyobozi nshaka rwose, uretse ko ari n'inshingano z'umuturage wese kutareberera ibitagenda neza. Mbihoreye mwazateza ubuzima bwanjye ibibazo. Twebwe twateza ubuzima bwawe ibibazo dute? Izo sazi zatangiye guturura ziva mu musarani wanyu utujuje ibyangombwa, urumva zitazadukwirakwizamo indwara ziterwa n'umwanda. Niko Sereya, urareba ugasanga muri iyi Nyarurembo yose hano kwa Tanaza ariho honyine hari umusarani utariho urugi. Aho ndeba ni hano kuko ariho mba. Mwaravuze ngo mugiye kunkemurira ikibazo ariko n'ubundi ni nkaho ntacyo mwakemuye. Ariko ubanza uri gatuma. Uravuze ngo ntacyo twakemuye twaraguhariye ubwiherero bwacu tukemera kujya mu bwa kera. Impamvu mwubatse ubundi ni uko ubwo bwa kera bwari bwaruzuye nyine. Ikindi ni ikirangarizwa kiri aho ngaho kimeze nko ku gasozi nk'uko nabikubwiye. Wintesha umwanya Reya. Ibibazo ufite utegereze Sorina nagera hano bimubwire. Nutabigiramo uruhare nk'umuyobozi w'umuryango nta kizakorwa. Nta kizakorwa rwose Atana. Nudafata iya mbere ngo mwubake umusarani wujuje ibyangombwa, Sorina ntazabitekereza wenyine. Niba mushaka kwirinda indwara ziterwa n'umwanda, muvugurure uriya musarani wanyu, mucukure umwobo ufite uburebure byibura bwa metero 6, muwutinde neza, ziriya nkuta zari zaraguye muzizamure, muwusakare, muwukurungire, munawukinge. None se ibyo uvuga utekereza ko tutabizi? Uriya watwambuye ntumeze nk'umaze kuvuga. Icyo ni nacyo kibabaje, kuba muzi neza ko mugomba gukoresha uwujuje ibyangombwa ariko mugatinyuka gukoresha utabyujuje. Ejo cyangwa ejo bundi uzasanga muri uru rugo twarwaye indwara ziterwa n'umwanda. Genda. Iyo utazana nimaze guta umutwe Rangwi. Abo bombi batonganaga nkabura uko mbigenza neza neza. Ubu ndeba ngiye maze kurambirwa Nonsiya. Niko mukobwa sha. Mutindi mukobwa jana ko nkuvugisha ntunavuge. Yego koma. Ntunahigime. Ubu koko muragira ngo tuzagire dute? Murashaka ko tuzakora iki? Kuki mubaza ngewe ariko mwabajije uwo mugabo wihunza inshingano ze. Ariko inshingano nihunza ni izihe? Mwa babyeyi mwe, nuko mutabizi ubu umutima wanjye warashize. Tekereza umugabo wanjye bwite Pascal twakundanye ari umusore ndi inkumi tukabana, kuba ari we ugenda nkwirakwiza muri Nyarurembo ngo ntwite indi itariye. Ibaze da. Ni ikosa rikomeye Pascal. Mukobwa jana ko ari umugore wawe, mukaba mubana, kuki wamusebye utyo koko? Suko se umuntu w'umugabo koko yihakana inda umugore watwite koko? Pasika ubwo yihakana ute koko? Amara muvugira nyine koko ari umugore mugenzi wanyu. Ndabizi rwose nta mugore n'umwe wanshyigikira, ariko ndi mukuru. Ukuri nyabacyo ariko umugabo nshinja wamwerekana. Ese mama kuko uzi ko mbese ntaramutahura, niyo mpamvu ngerekaho iyo nda. Pascal, ndakumva. Ndagusabye ngo nk'umujyanama w'ubuzima kandi w'umuturanyi, we kwihakana abana bawe pe. Ngewe ndabizi neza ko inda uwo mugore atwite atari nge wayimuteye. Ariko yakiriye uwo mugabo rwose, abana n'abawe kandi bazavukira mu rugo rwawe. Erega iyo umugore n'umugabo babana, nicyo gihamya cya mbere cyemeza ko umwana uvukiye muri urwo rugo aba ari uwabo. Si byo se? Noneho mureke mbasobanurire neza kandi munyumve mwa babyeyi. Nta kibazo turahari rwose. Ariko urasobanura ibiki? Oya reka tumwumve nawe mukobwa sha. Ngewe ndemera ko amashuri yanjye ari make, nako nta nayo. Ariko ndabizi neza ko indi ivukira amezi 9. Hari utabizi muri mwe? Oya twese turabizi. Niko mukobwa sha. Uhagaze imbere y'aba babyeyi warahira ukavuga ko nge nawe tudaheruka kubonana kubonana. Ariko se ibyo uvuga ni ibiki? Uyu mugore rwose twashwanye mu gihe cy'iminsi mikuru. Nyuma y'ubunani nahise muhunga njya mu cyumba cy'abana nkiraranira nabo. Kuva icyo gihe kugeza uyu munsi mukobwa jana ntacyo ndongera kumubaza. Umva, mukobwa jana uyu twabyaranye abana benshi kandi nta kindi gihe nigeze nihakana umwana wanjye. Ariko nawe urabizi kwiyinda rwose yibi yanjye iba yaravutse mu kwezi gushize kwa 9. Ngahore. Pascal rero urwo rubanza ntabwo twarwinjiramo kuko ntitwanarushobora. Urumva neza? Njye icyo ndeba ni ubuzima bw'umugore wawe n'ubw'abana b'impanga atwite, kuko bugomba kwitabwaho kandi ubigizemo uruhare nk'umugabo we. Hanyuma nite ku mugore utwite n'abana atwite, umugabo wayimuteye yigaramiye. Mujyana, iby'aba bantu biratunaniye pe. Bibananiza iki mbese ko uru rubanza ari uruca abana? None se ubu twanzure ko mukobwa jana asigaye atwite amezi arenze 9? Ni inzovu se ko ariyo nigeze kumva kuri radiyo bavuga ngo ihaka amezi 19 ra? Uru rubanza ruzarangira rute? Wowe se wayi Pascal wakora iki? Naho mu kiganiro Urunana cy'ubutaha. Ikinamico.